Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze. Duherukana amazi yateke arimo arirabogoza, ngo arashaka kujya muri 1/2 cya CECAFA, ngo byanarimba ngo yabyukira iburyo, ngo akaba yagera no kuri finale. Mama se yaba yarabibonye? Reka ntangire mwiyumvire. Duherukana amazi yateke arimo azamuka Kilimanjaro, agira ngo arebe ko yagera ku gasongero, none ubu ngo yahanutse agusha inda, ayoberwa ibimubayeho. Gasubiremo. Agira ngo Ako ni ijuru rimugwiriye. Ngo nyuma y'uko APR bizwi ko ngo yasohokeye igihugu, ngo indege itajya izima, ngo naho ubu ngubu bwo ngo imodoka yo ngo yo muri CECAFA yo ngo bahangwa no kuyivamo, ntiyagererwa aparika, ngo ihita yongera igasubiramo ikigarukira rwose, ngo ntigitindayo. Umuhanga yaciye umugani ngo usurana umujinya ukinera. APR ngo yamanukanye Gasubiremo ako umujinya kantu. nk'uya saa 8 muri CECAFA, izingije kwivuna agakipe Vipers, ariko ngo biranga bibi by'ubusa, ngo kuko yari yizeye ko izatwara na CECAFA, none ubu ngubu ngo yazinze ibikapu irigarukira. Ariko ngo hari yicaye mu modoka ngo irigarukira, ngo bagaruka bacuritse umutwe, ngo batazi iyo berekeje. Iyi APR ngo yazize ideni ry'ibitego ifitiye koperative Goromari ya Duke Nyajenosipa. Gasubiremo Ngo ako ideni kantu. ry'ibitego ngo nubwo yahera uyu munsi itsinda ikageza ku munsi wa nyuma w'umwaka ryaba ritarashiramo. Iyi APR kandi ikindi ngo yazize umutoza udashoboye, ibi bivugwa n'abafana. Iri deni ry'ibitego ngo ritashiramo ngo ringana n'ibitego 500. Aya da, ngo nako ngo ringana n'ibitego 5, ariko namwe murakabya. Ngo iri deni ry'ibitego ringana n'ibitego 5, ngo niryo deni ngo APR yari ifitiye yitwa Goromariya, ariko ubu ngo tuvuga nisoje ifite ideni ry'ibitego 2 gusa. Iyi kipe ubu tuvugana ngo ikaba yazize utwangushye twayo, maze ngo bacurike umutwe baragaruka, ngo yakije indege yayo yigarukira isanzwe iyoboye. Nako ngo imodoka, ariko natwe turakabya. Yazinze utwangushye twayo, maze ifata imodoka yayo yigarukira aho ivuna umuheha ikongezwa undi, hahandi ngo ikupfura, ngo bose bagacurika imitwe, ngo ntawe unyeganyeza umutwe, ntawe uvuga. Aho ni muri shampiyona y'u Rwanda, ngo ntawe uvuga, ntawe ukopfora, ngo niho iyoboye, ngo niho ishoboye. Muri make reka tubyite umunsi, turebe amaherezo yayo ibiri imbere.